Reka twongere tubahe ikaze kuri igihe sport nkuko mubizi buri wa munani werurwe buri mwaka urwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore akari mu rwego natwe nka igihe twagerageje kuganira n'abagore batandukanye muri sport by'umwihariko uyu munsi dufite umutumirwa n'umubyeyi umaze imyaka irenga 25 akina umukino wa karate akariwe tugiye kuganira muri aka kanya adusangiza urugendo rwe muri karate icyamushoboje guhuza urwo rugendo ndetse n'ubuzima bwo mu rugo n'inama agira abakiri bato by'umwihariko abakobwa bakunda n'abashaka gukina umukino wa karate. Reka tumuhe ikaze rero muri iki kiganiro atangira twibwira uwo ari we abakurikiye igihe sports muri aka kanya bashobora kwibaza ngo ninde turi kumwe muri aka kanya batangira twibwira. Murakoze. Jyewe nitwa Uwihoreye Claire, ndo mu mama w'imyaka 47, mfite abana batandatu, abatoya n'impanga bagize 9. Akabyiniriro kanjye ko muri karate ni ceinture. Hanyuma mu buzima busanzwe nkora siporo yo koga, nkakora na karate, nibyo bintunze. Reka nanjye ngendere ku irindi ryo zina waruvuze. Ceinture muri karate, ceinture mu koga, yabaye umusportif kuva ryari noneho ahereye muri siporo muri izo zombi? Ikintu nabihereyeho nayehereye ku koga, kuko koga nabitangiye ndi umwana muto cyane, nimbyigira muri Muhazi. Hanyuma nyuma y'intambara nibwo natangiye gukina karate 95, kuko numvaga mbikunze mbishaka. Ikigo nabagamo barambuza kukijya, direkiteri waho arambuza kujyamo, ndamubwira nti wapi ndabikunda. Birangira asanze naragiyemo, arandika ko nta kindi yari gukora, nyine yashoboraga gukora arabyakira. Umuntu yakwibaza niki cyagukundishije karate icyo gihe wari ukiri muto, ntabwo ari wowe mukino wari uhereyeho, niki noneho cyatumye usa n'ugishyize ku ruhande koga amaso yawe ukayanga karate? Kuva kera nakundaga filime z'imirwano, ariko nanone nkababazwa no kubona umwana w'umukobwa hohoterwa cyangwa umugore. Iteka iyo nabibonaga nubwo nabaga ndi umwana byarambabazaga, bituma mvuga nti reka noneho niba ari ibingibi nereka abakobwa ko bashoboye, nereka abadamu ko bashoboye, ninjira muri karate gutya ari cyo ngambiriye. Ko na maître ajya kunyakira yarambajije ati ko abakobwa baza bagahita bagenda, ndamubwira nti naje nabyiteguye, naje mbyiyemeje, ntabwo ushobora kuyivamo kuko niyo ntego yanjye, urumva uzayigumamo mpaka nti rwose ndabigusezeranyije. Kuva mu 1995 kugeza uyu munsi mu 2024 ni hafi imyaka igiye kwa navuga ngo 3029 gutyo ukina karate. Nakwibaza urugendo rwawe ni uruhe kugeza kuri ubu Claire cyangwa Cynthia aracyakina karate, niki yagezeho muri karate noneho? Ubundi karate ahanini njya nyijyamo, nubwo wenda nagiraga ngo ntoza abantu kuyikunda abakobwa igitsina gore, ariko hanini nayigiyemo kubera discipline igira, kubera uruhare rwayo isho ira, donc iragufata irakurinda, niko nabivuga. Yewe nashakaga ikintu kizamfata kikanyobora kikandinda mu gihe na nkiri umwana kugira ngo bimfashe, kandi koko byaramfashije kuko byarandinze kugeza igihe nimariye. Ngize n'Imana nimariye umugabo wanjye nawe amusanga arabikunda, arambwira ati okay guma mu wibivamo. Ko nari ngiye kubivamo, hari igihe nari ngiye kubivamo, umugabo arambwira ati hoya jyamo. Nawe akina karate? Ntabwo ayikina, ntabwo rwose azi niyo biva niyo bijya. Ariko yamuhatirije kujyamo, bantera ingabo mu bitugu bituma nkomeza iyo karate kubera we. Ikindi cyatumye nyigumamo cyane ni maître wacu, ko maître wacu yanshishikarizaga kuyikunda. Nakinaga muri club ndi umukobwa umwe, nyuma ngira amahirwe ngenda mbona n'abandi, ariko maître ukabona afite ishyaka, kubera ko nanjye nari mfite ishyaka, ukabona afite ishyaka ryo kunkurikirana. Nkuvuga ngo karate ni ikintu kiri mu maraso yanjye, ntabwo ari ikintu nshakisha. Kugeza ubu ngubu umuntu mfite club nigisha y'abana batoya, ariko cyane cyane nahereye ku twana tutari twishoboye,
tudafite umuntu watwigisha kubera ko twashakaga kwiga karate nte nibutse ukuntu nagiye muri karate nyishaka metre aramfasha nta mafaranga natangaga abandi barayatangaga imyenda ya kimono nibo bayinguriye bituma nangiye umutima nkukurana ndavuga nti oke nangire ka ngere ikirenge mu cya metre wanyigishije basi mfate nk'abana nka batatu cyangwa bane mbigishiriza ubuntu biranampira abana baba abahanga ngira ngo uwambere ageze kuri maro uwambere muri abo ngabo nigishije uwanyuma ari kuri orange umva cyane cyane ariko nkakunda kwibanda ku mwana w'umukobwa kubera ko nabonye ko abakobwa bayitinya kandi nyamara ntabwo ari karate itajyamo abantu bose bigatuma rero nkuru rutwana tw'udukobwa cyane kugira ngo ndebe ko byibura abakobwa bakunda karate byibura ababyeyi babo nkabibumvisha nubwo byari bingoye urumva kubwira umubyeyi ngo umwana w'umukobwa muri karate ntabwo abyumva kandi n'ubu biracyagoranye kuko ababyeyi babyumva nibo bake nibo bakeye ariko sinzi ngo gituma batabyumva n'iki bo bishyiramo ngo umwana w'umukobwa wagiye muri karate ngo azagenda rwane abikirara ntazuba ku rugo ngo rukomere ariko bira nibyo bibeshye nibyo bibeshya kuko karate ikushyira ku murongo igira umuntu mbese w'umugabo uzagira hagera kuko iragufasha gutekereza neza urumva rero niyo mpamvu njyewe nafashe decision kwibanda ku mwana w'umukobwa cyane kugira ngo byibura abo bana b'abakobwa bakure biyumvamo icyo kintu cya karate cyane ko yuko bamara gukura bakwimariya bakavamo benshi mbona bavamo njye biruya birambabaziyo mbona abantu bava muri mu mukino bagiyemo kandi bawukunze kuko ndibuka ko nkorera ceinture verte nayikoreye ntwitinda ya mbere nta muntu wari ubizi ko ntwite imbaraga nakoreshaga nta n'umwe wari uzi ko ntwite twagiye muri komba ndagenda negera seze ndambwira nti ariko ndatwite ntabwo nakina komba nguye unaziriya mbaraga zose wakoreshaga nti ntacyo byari bintwaye niyumvaga urumva ko ni umukino nakunze ari ukuvuga ngo ni ukubushakisha imigeri ya mbere nyimenya nayigishijwe n'umuhungu w'umukungufumeni niho wanyigishije gutera imigeri arayinyigisha ariko ndamubwira ntabwo najya muri kungufu kungufu mbona zideforoma umuntu akamera nk'umugabo ariko shotokani ntabwo ideforoma wadoriyo ntideforoma tayikondo ntideforoma ni sitire ushobora kujyamo ugakina rwose warutwiye kuba wakoreyeho umukandara w'icyatsi umunyamenyo uyu munsi ufite umukandara we ubu ngubu mfite ceinture noire deuxième dan kuva ryari ceinture noire nayikoreye 2010 ari nabwo nahise mbona premier dan wari ukomeje kukubaka urugo washatse kubivamo gobara gushyigikira bangombwa kubikomeza ariko nanone uri umubyeyi umunsi ufite abana batandatu wibana guhuza kumva ko ukina karate se abana bo barayikunda byibuze kubihuza bigenda gute karate unawe n'abana n'ubuzima busanzwe mu rugo kubihuza ntacyo bintwara na kimwe kubera ko ntabwo ari iminsi yose mba nkina iyo karate nkina rimwe na rimwe kandi nabwo nkayikina wenda nk'amasaha nk'abiri nk'ubu ngubu aho nigisha muri ecole française mpigisha amasaha abiri gusa kwa gatanu hakaba n'abo bana nigisha samedi nkabigisha na dimanche nabo isaha imwe imwe bivuga ngo ntabwo byambangamira ntabwo byambangamira na gatoya kuko ni umukino namaze kwiprograma nshyiramo menya uko ngomba kuwitwara haba mu rugo ntabwo bingora abana banjye rero ntabwo bakunze ibintu bya karate bose abakuru bakunda ibintu by'ubumodo no gushushanya ariko abatoya bo babashije kujyamo abo b'impanga barimo kuko agahungu kari kuri ceinture y'icyatsi agakobwa kari kuri orange hanyuma n'undi ugerageza kubijyamo ni umukobwa ufite 18 ariko nawe ntabona akanya kahagije ko kugira ngo abijyemo ariko nzi neza ko abikunda none nk'umutoza wabikomeje ko hari abantu utoza tubona bamwe bakora ibintu ariko burya ni na byiza gukora ibintu bikanagutunga
we gutekereza iki kwa wenda none iyo karatikora maze imyaka 2019 yakubyara umusaruro aha ubu ngundi mu mushinga wo gukora club inyishyura ariko namaze kuvugana n'ababikira ntago turavugana neza ndashaka kubanza kwigisha abana bibira bavuga harya babana n'umuga bwo kutumva nkareba ko byakunda niyo plan yanjye noneho namara kubifatisha urumva abo bana haraho nzaba mbavanya hari naho nzaba mbajyanye mbagejeje ubwo maseri tuzahita tuvugana uzajya umpemba ute iki niba bikunze ubu nka mfite na club nshaka gushinga ariko cyane cyane kabirimo abana b'abakobwa. Suko ari kwibanda ku mwana w'umukobwa gusa. Nuko nshaka kugira ngo uwo mwana w'umukobwa nawe yiyumve imikizere. Kuko ntago bigirira ikizere. Nta n'ikindi kituma babinanirwa nuko batigirira ikizere. Turakishyiramo ko tugifite intege nkeye. Tukumva ko ibintu tutabishobora, nyamara birashoboka. Kuko gushaka niko gushobora. Ukabusanga imbogamizi zibizihe kugira ngo uyu munsi twe dufite abakobwa cyangwa abagore bake muri sport by'umwihariko muri karate. Imbogamizi zibizi ubwo ngo imbogamizi hanini umwana w'umukobwa ntago yizera umwana umudamu ntiyizera no kuvuga ngo umwana w'umukobwa yijyamo okay akayijyamo rimwe na rimwe akacibwa intege n'ababyeyi biwe n'inshuti zese zimubwira ati umukobwa wakinye karate uzabona umugabo ikibyi urumva ni urugamba rutoroshye niyo bamaze kwimaria bavuga turi ya mukobwa yakubita umugabo ibiki bigatuma wa mwana w'umukobwa acika intege kavuga ati ubwo maze kwimaria mbaye umudamu reka mbivemo nyamara siko biri kubera ko karate buri abantu bayumva uko itari karate ni discipline karate ni defense no kuvuga ngo ntabwo karate ari ukugenda hariya ngo wirirwe wereka abantu bose ko uzi kurwana oya shobora buryo gutusha no guhura ntumenye ko nzi no kurwana kubera ko ni discipline ni nk'igisirikare karate niko nabigereranya usara yo umusirikare ntago agenda ngo yiyemere ngo n'umusirikare yiyambariye imyenda isanzwe ntago wamenya ko ari umusirikare kiri kusanzwe umunzi n'umukarate kubundi niko ateye ngo umwana w'umukobwa rero ntakishyiremo ngo ntabwo yashobora izo mbogamizi zabo ziba zituma batagira ikintu bashobora izo mbogamizi zabo zo kwishyiramo ko nta mbaraga bafite nge nabagira inama yo kuzireka rwose bakabivamo bakagerageza ku kintu cyose urakigerageza n'umwana w'umukobwa agiye kubaka arabanza akagerageza ariko finaloma birangira abaye umwenjeniyeri ajya muri mekanike bikarangira abaye umumekanisiye kandi nta umuseka nta n'umugaye bivuga ngo n'ikindi cyose gishoboka wakijyamo uru rugamba rero turwana ko kumva ko abana b'abakobwa cyangwa abadamu bakwiriye kwitabira siporo ni urugamba rutoroshye kubera ko na n'ubu ntabwo cyane cyane umudamu nibe no wenda n'umwana w'umukobwa umuntu w'umudamu arira imitabi bigaragara muri siporo ni bake bakunda siporo n'abagiye muri siporo bigira muri za gym nihusanga wenda bahungiye cyangwa se mukoga ariko ibintu bya karate ntabwo bashaka kubijyamo ko abayumva yabaye umudamu nyine usanga benshi navuga ngo iyo sport iyo karate bayivamo bashatse babyaye kuri wowe niki gishobora kwacyara kugoye wenda mu guhuza urwo rugo ndavuga cyane cyane mu gihe utwite cyangwa wabyaye no gukina karate ese nta byagusaba igihe kingana iki kugira ngo ube wakongera gusubira muri dojo cyangwa mu kibuga kwitoza cyangwa gukina urumva nge ni Maria nagize amahirwe ni Maria n'umugabo ushishikariza siporo niyo mahirwe nge mbyita amahirwe kuko yagiye antera ingabo mu bitugu nubwo atakinye karate nubwo atatigeze ajyamo ariko yanteraga courage ziriya courage yanteraga zatumye nguma muri karate ibaze ko nagiye gukina n'ubundi ntwite akambwira ati se ntacyo bikubangamiye niba bitakubangamiye okay it's okay genda aze no kunshyigikira njya gupasa ceinture verte abizi ko ngo ko ntwite aza kunshyigikira ntiyagira impungenge wenda avuga ati none namera gutya nagira gutya no kurumva niba umuntu muri kumwe adafite impungenge nawe ugira courage ukavuga ati fite umuntu ushyigikiye buryo kabone ntiyataguha ibya mirenge ariko byonyine kugushyigikira birahagije ashyigikiye impano yawe
aragutera ingabo mu bitugu bitume ugira hogera iki cyatumye ntareka karate nkuba ngo n'umutware yabimfashijemo yabaye inkingi yanjye muri make kongera gukora noneho urabyaye kongera gusukura imyitozo ntabwo byagufataga wenda igihe kirekire kugira ngo urukine ntabwo byamfataga igihe kirekire nge sinzi niba ari ukuba supre simbizi ntabwo nzi ikibitera nko kuba mbere ntabwo byamfataga igihe kirekire byamfataga nk'amezi nk'atatu ane nkasubira nkakina kandi nkumva ndakomeye wenda ku mpanga niho nshobora kuba naramaze igihe kinini namaze nk'umwaka nabwo kandi mugaba agira ngo nabivuyemo ateri ko se wowe wabonye umuntu ukora ikintu ntakirangize ntabwo nabivuyemo nzasubiramo ryari bituma mpita nsubiramo vuba kugira ngo yerekomeza kumva ko nabivuyemo nuko ngo igihe cyose uzaba ufite umuntu ugushyigikiye umuntu uzaba ufite umuntu kugira inama ikintu uzakigumamo kandi ugikore neza kandi ugikora ugikunze Cynthia akinye karate uyu munsi aranatoza ariko nanone hari ifoto nigeze kubona hari n'umunsi nigeze kwitabira amahoro mbona uri mu basifuzi ibyo byo umubihuza gute bo gusifura na karate biragendana ntago wasifura utari mu karateka kuko ntiwamenye ibyo ari byo ntago bashyira kata hariya ngo zamenye ngo iriya kata ni iyi ntago ba yajya muri technique ngo uzamenye technique ngo ni iyi niyo mpamvu bisa nk'ibihuye ngo uri umukarateka ushobora gusifura uwo ari we wese yasifura gusa nuko bashyizeho ekipe yo gusifura nkumva ndabikunze ndavuga nti okay n'ubundi ndimo ndakura hari aho wenda nshobora kuzagira nkaba ntakibasha reka njye mu wasifuzi kuko mu wasifuzi wanakora uri mukuru mpita mbijyamo gutyo uretse nibyo ngibyo hari n'indi mpano hari nakubonye muri video clip ya food d'etoile filime izo mpano zo cyangwa se ibyo bindi byo nanone ibyo byaje gute bo gukina filime nabitangiye nko muri 2018 najyaga nkunda filime n'undi n'umwana n'ubundi ariko nkibaza ahantu nzabikorera bikanyobera ariko finaloma birangira njinjiyemo nanjye ntabwo numvaga ibya ya mitekerereze y'igitsina gore ya mitekerereze y'umukobwa biriya najya kubikina se ntibanseka njinjiramo gutyo ariko ari ibintu bigoranye ariko mbijyamo kandi nsanga ndabishoboye ndavuga nti burya kumbe nifitemo impano yo gukina filime ntangira gukina filime kandi ngira amahirwe iginangaburira niyo habaye bankeneye barampemba urumva ntabwo nakina ntahembwe filime nayo iri mu bintu bituma nishima ariko burya buriya filime ntabwo nyikunda cyane kuruta uko nkunda karate iza yuzuza tugana ku musozo wari wakomeje ko usanga ababyeyi bari mu bantu bashobora kugira uruhare cyane mu kugena ko umwana ashobora gukina iyo siporo cyangwa se niyo myidagaduro akaba yayijyamo nawe uri umubyeyi ubutumwa ni ubuhe wenda wasangiza bagenzi bawe njyewe ikintu nabwira ababyeyi bagenzi banjye donko ntuzigere uhatiriza umwana ikintu adashaka tuvuge niba nirukanka umbwire umwana ngo nawe wiruka niba ari karate mbwira umwana nawe ajya muri karate mureka bikundi bimukundishaho kugira ngo bimuhatirize iyo bimukundishije we aricuzingira kavuga ati ndajya muri karate ndajya mu koga ndajya muri modo ndajya muri kandi kindi nahitamo attention ntuzavuge ngo iki ntabwo iki ari cyo kubera ko burya gihisemo agishaka kuko n'ibindi bihugu bitera imbere kubera ko yagiye mu kintu akunze mu kintu yishimiye nk'abana banjye mfitemo abamodo kandi ntabwo bibabuza kubikora mfitemo abashushanyi barashushanya mfitemo abantu bakora utuntu tw'udushenete dutandukanye mfitemo nabo bakina za karate urumva mfite abana batandukanye kandi buri wese nagiye muri bera mu bintu byiwe bimukwiriye icyo nkora gusa ni ukubaganiriza kugira ngo bya bintu barimo babikundi babizamure babumve ko bishobora kuzababeshaho ni ukubaganiriza gusa nkamubwira nti nyamara unsabye amakureri
nayaguha nyamara ukeneye urupapuro naruguha nyamara ukeneye iki nakiguha kugira ngo muhe imbaraga zo gukunda cya kintu kuko nutamuhe imbaraga ntabwo cya kintu azagikunda azagira akivemo ndaguha urugero rworoshye cyane nkanjye nakundaga gushushanya ndi umwana nari umushushanyi nta muntu wari waranyigishije gushushanya mbikunda pe mbikunda ariko nabuze umuntu umfata niko nabivuga umfata ngo nzamure bituma bya ya mpano imvamo ndayireka ndayisiba bivuga ngo iyo udafite ugufata ntabwo uzamuka ariko iyo ufite ugufata utera imbere nkuko nkubwirana nagumye muri karate ni ukubera ko umugabo yambaye hafi yatamba hafi wenda nanjye nashoboraga kuba nabivuyemo ariko yambaye hafi ati akajya komakomata ariko se wowe wabonye umuntu ukora ikintu ntakirangize urimo kwerekana iki bigatuma nkumama gutyo kuri nagira inama ababyeyi byo kujya bashyigikira abana babo mu mpano zabo bakazi bakundisha daboro mbere ya byose yo kushyigikira ngo ayijyemo banze umukundisha iyo mpano niba wayimubonye niba wamubonye mu mpano yo gukina umupira mukundisha uwo mupira kuko umaze kubona ko ari yo mpano ye izamubeshaho igihe nikigira izamubeshaho kubera ko iyo ukora ikintu ugikunze uko byagenda kose kikubeshaho ikibazo cyanyuma n'icy'amatsiko watubwiye ko hari umunsi wagiye gupasa sentire utwite uretse uwo munsi wenda birashoboka ko ari nawe ushobora kuba ubwo ariko sinzi niba hari undi nta wundi munsi ushobora kuba gukomeye wenda mu buzima bwawe muri karate yaba mu myitozo cyangwa mu marushanwa umunsi ushobora kuba wanavuga ngo utakwibagirwa wakugoye umunsi ntakwibagirwa ni umunsi nakinnye wa competition nari ceinture jaune nari nimere nk'agahungu bampuza n'umwana w'umuhungu w'umumaro urumva arandusha ceinture nk'eshanu hari ngira cyangwa enye harimo orange harimo verte harimo bleu n'enye noneho urumva esprit cc yari yaranshyize mu metre wacu yari yarambwiye ati n'ujye ujya gukina kombo ujye wibagirwa kuri umukobwa ujye wibagirwa kuri umwana wibagirwe ko uri iki n'iki ukore nk'umuntu uharanira gutsinda ndabimushimira cyane nubwo atakiriho ariko yampaye esprit nziza kubera ko byibura izisaha na n'ubu ngana gutya ntabwo nahagarara imbere yawe ngo ngire ubwoba turahangana mutsinde nta kindi nubwo ngo iyo mpamvu mvuga ko yuko ariyo yangoye mu buzima nakinnye n'uwo mwana w'umuhungu ankubita umugeri bita kakato aho nkubita hano ko namaze icyumweru ntasama ariko nta muntu n'umwe mu basifuzi bigeza wubona kubera iki narikarumye nahise nkubita umutima kuri ya rya jambo metre yambwiye ndavuga ni nakabara muhinota ndakindikaruma ndaceceka mfungiramo turakina daboro birangira namutsinze kubera ko nari niyizeye ku maboko yanjye nari mfite defense ntabwo nari nakamenya imigeri ariko mu maboko yanjye nari mfitemo defense nkuvuga ngo namutsindishije ingumi gusa nta n'ikindi special nkuvuga ngo karate ni ubwenge ni umutwe ushobora kuba undusha imbaraga ariko nkagutsinda kubera iki nakoresheje ubwonko bwanjye ndakureba nti uyu muntu ufite imbaraga ndi bumutsinde gute kandi ko nshaka kumutsinda urumva rero byarangiye mutsinze baramubwira ngo utsinzwe n'umukobwa ndakibyibuka icyo gihe yaraje arambaza ngo uri umukobwa nabyo yaraze nari meze nk'umuhungu ndi umukobwa nibyo ndi umukobwa rwose nawe biramutangaza araba ntabwo bishoboka umukobwa ufite imbaraga zingana n'izawe noneho ikintu cyamutunguye ni ukuntu yankubise kakato kandi abizi neza ko yashyizemo imbaraga ariko sintake arangira avuga ati wowe unteye indi motivasiyo kabisa namaze icyo cyumweru ntasama ariko sinigeze nanitsamura nta n'uwamenye ibyabaye uwo niwo munsi ntekereza wambereye ikizame kabisa ariko narawutsinze nubwo wambereye ikizame wagushimishije wanshimishije ni icyo gihe nkorera ceinture verte ntwite kuko nayikoze ndi confidence y'ibyo ndimo nta muntu n'umwe uzi ko ntwite usibye umugabo wanjye wari wamperekeje niwe wenyine wari ubizi
kandi ngerageza gukoresha imbaraga ku rwego bo batiyumvishaga noneho wenda ngeze muri komba niho nagenda avuga nti ko naratekeje abantu nkinye komba bakankubitira umwana tagenda ndavuga nti ndatwite mbibwira metre gusa haragenda metre narababwira ati ararwaye ntabwo yakina komba ntigeze avuga ko ntwite yavuze ko ndwaye ariko birangira rwose banshimye ndi mu bantu bakinnye neza urumva ni umunsi wanshimishije pe mu buzima muri karate niwo munsi wanshimishije gukina nkite nkakinisha imbaraga zanjye zose kandi nkakina neza bivuga ngo byaranshimishije niyo mpamvu ntashobora kwibagirwa turagushimiye rero wakoze cyane kuri iki kiganiro yego murakoze cyane namwe ndabashimiye kuba mwadutumiye utari muzajya mudutumira n'ubundi mwamwiyumviye rero mwumvise urugendo rutangaje rwe mu myaka 29 amaze akina karate birumvikana ko ku muntu w'umubyeyi ni ibintu bidasanzwe abakiri bato bashobora kumufatiraho urugero nabo bakaba bagira ku rwego rwo hejuru mu mikino itandukanye atari no muri karate gusa mwakoze cyane namwe rero kubana natwe muri iki kiganiro ibiganiro byacu amakuru yacu ni ku mbuga zacu zitandukanye haba kuri Gihe Sports kuri YouTube kuri Gihe Sports kuri kuzindi mbuga zitandukanye ndetse no kuri igihe.com